inkuru wakoze kuri Kanimba Vensa, twagiye kora tubona inkuru zica ahantu hose bavuga Kanimba Vensa akeneye ubufasha kuvurwa n'iki, mbega abantu bafusharinga ama GoFundMe n'ibindi. Ejo ndibaza nimba ejo cyangwa ejo bundi tubona inkuru ivuye iwawe ivuga ifitemo amakuru atandukanye n'ibyo abantu batekerezaga. Iriya nkuru ihagaze gute? Ko nabonye yarakoze cyane ku marangamutima y'abantu benshi, bavuga ati ntiwagakwiye kuyikora, bavuga ati ni ugushinyagura, bavuga ni ukugira gute. Iriya nkuru bimeze gute? Byaje gute? Wayakire gute? Na zino reaction z'aba bantu? Nk'uko natangiye mbikubwira, kuri rwa rugendo guhaherwa impyisi nizo mpundu zacu. Izi hano baravuga kuri Kanimba, kuri ku rubanza rwa Kidi na ba Misi, nabwo hari ikindi gice cyakakaga arugura rutubwiraho gatoya dusoza tugiye gusoza ikiganiro. Ariko ikintu gihari jyewe ndi umunyamakuru kurenza ko niyo mpamvu ntanga urugero njya ku rwibutso rushyinguyemo abantu ibihumbi n'ibihumbi by'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi, abantu bose barira, abantu bose bafite umubabaro, isura yanjye nkayikaruma, kandi wenda nshobora kuri urwo rwibutso mpagazeho rurimo inshuti y'umuvandimwe, ariko nkavuga inkuru ivuga icyabaye, nkashaka kugira ngo abantu bamenye imyaka mfite. Oya, ndashaka kumenya umwaka mama wawe yagendeyemo. Urumva ni hafi nko muri 90 na rimwe amakuru nk'uko abivuga, ngira ngo abantu biganira bajyaga bavuga bati ntabwo tugize amahirwe ko azagera i Kigali Inkotanyi zifashe ubutegetsi. Azagera i Kigali ni ukuvuga ntabwo yari cyangwa mu Rwanda, ya bishatse kuvuga ko atari ari mu Rwanda. Noneho nicyo bivuga, mvuze i Kigali kubera ko Kigali abantu ariho hafi cyangwa nihuta, ariko mu Rwanda muri rusange wenda sinaho yari buze. Ni ukuvuga ko wavukiye hanze y'u Rwanda, siko? Abanyarwanda bamwe benshi twavukiye mu buhunzi, ni amateka abanyarwanda benshi duhuriyeho yo kuvukira mu buhunzi imyaka myinshi. Usibye natwe, hari n'igihe usanga bamwe mu babyeyi bacu nabo baravutse muri icyo gihe cyo guhunga, abandi bakaba baravukiye no mu buhunzi batubyara. Ariko njyewe wabambyaraga bari baravukiye, mama wacu niwe wavukiye mu buhunzi, ariko papa wacu yari yaravukiyeho mu Rwanda, we agenda ari mu bana. Wavukiye mu kihe gihugu? Uganda. Biri bugore ko mbisobanura, kuko iyo tugiye kuratureba amafishi yo kubatizwa twe turi abaporoso, ariko twavutse nk'abaporoso. Ni abaprotestanti cyane, twe turabatizwa tugakomeza. Oya, iwacu tubita EF. Kera niga ku Giporoso niho najyagamo n'icyapa cyanditse ngo EL, nibwo nayimenye ku Kabeza, mba ku Kabeza. Aha, wari hafi y'abaporoso sha. Nimba ngo Eglise Episcopale, si cyo bivuga? Abaporoso bari hano siniya, niba twandikire bakubwire. Siko birago gusenga njyewe urumva, njyewe narabatijwe ndakomezwa, urumva muri EL barabatizwa bagakomezwa se cyane, na Musenyeri Birinda Bagabo sha, ntuzagire ngo ni n'abasenyeri babonetse, mwandike muri Ukaristiya ko ntakaba Ukaristiya ntabwo turahazwa. Nibazaga impamvu mbaza ibibazo bingana bityo, nari nibagiwe kusenga wunamye. Apu, ibi ntabwo nazabigusobanura ngo ubifate wowe. Tujye ku yindi ngingo. Nunamye n'Uwiteka. Usenga wunamye, nyine nibyo mvuga. Ntago, mu by'ukuri hari amatorero mba narasobanukirwa nk'Abangirikani, ntabwo mbasobanukiwe cyane, ariko mise nibuka ko ijambo Abangirikani rijya kumera nk'aba rikomoka ni Abangirikani bakomoka mu Bwongereza, ni muri cya gihe amadini Abongereza nimba ari umwami Ari nimba ari Henry sinjibuka neza yiyomora kuri Eglise Katolika, nibwo havutse amadini yaba bagumari nk'abakatolika, ariko bo bafite imyemerere yabo
bemerewe gushaka abagore, nibaza ko ari nayo mpamvu ya mbere yatumye batandukana na Eglise y'i Roma. Babishakiraga kwigenza ukuntu kandi papa kabanje. Ubwo agace wavukiyemo hari ubwo twakamenye. Si ngombwa ni uko twavukiye mu buhunzi kandi nta gisumba guhunga, umwanzi aragahunga burya. Kuko arabonye anganya nabo hano babashuti nabo bavukiye mu Bugande mu bice bitandukanye, aravuga yari mu makampu ano yegereye mu Rwanda ari za Kampala n'ahandi. Niyo mpamvu mba nshaka kugira ngo twumve amateka y'umuntu, turebe n'umuntu uburyo ahantu aturuka kugeza aho abaye umunyamakuru ukomeye nkawe uyu munsi. Nibaza ko hari benshi turimo kureberaho uburyo ukora itangazamakuru butandukanye n'uko n'abandi benshi bari basanzwe barikora. Wihangane ku bibazo byanjye bikujyane inyuma mu mateka kugira ngo gusobanure. Rimwe mu mateka atanaryoshye ariko dushobora kubwira abantu buriya, nk'uko natangiye mbikubwira, ndi umukristo w'iryo torero Anglikane, ariko agaciro ka zahabu abantu barazizi, agaciro ka zahabu umuntu ashobora kukambara adafite agaciro, ariko zahabu yambaye ku rutoki rwe cyangwa ahandi hantu twambara amazahabu ukabona biramubereye kuko agaragara. Ariko aho hose abantu tuba katubifate nko kuvuga ngo Bibiliya nitanga urugero ko zahabu wambitse ku zuru ry'ingurube ntabwo ushobora kubona uburanga bwayo, kubera ko ingurube imirimo yayo yose ya buri munsi iba ishinga izuru mu bisa n'ibyondo ku buryo utayibona. Ariko iyo yubuye izuru ryayo hakagira izuba rirasaho ya zahabu iraka. Ni icyo kivuga ngo uko umuntu yaba ameze kose, haba ubwo buhungiro bushobora kwiyongeraho ko tutari dufite umubyeyi wacu mama, ushobora kwiyongeraho n'ibindi, ariko ntabwo byareberwamo icyo umuntu yashobora, ahubwo bishobora kwibazwa ngo ese ni hehe umuntu atava ngo aze hano. Ni icyo cyose twibaza. Naho aho umuntu nacyo tuba tunagamije hano kandi naho aho umuntu ari ntabwo ari ikibazo, ahubwo ahavuye yajya he, ese haba iki kugira ngo ahave? Ubwe niwe mpamvu ya mbere ikomeye ishobora gutuma yavaho. Dufite ingero, wa mugani w'abarokore hari ingero z'ibifatika. Dufite abantu badafite avuga ngo nk'abanyarwanda tudafite fondasiyo habe n'imwe. Dufite hano mu Rwanda dufite ingero z'abantu batagira imiryango, nge ndimo ndavuga papa wanjye mwiza, ariko dufite abantu badafite papa ntibagire mama ntagire umuvandimwe, rimwe na rimwe ntanamenye inkomoko y'umusozi nk'uko wumbaza ngo ubuhungiro wavukiyemo n'ubuhe, nibura jyewe no ku ikarita nzi igihugu. Ariko hari n'utazi icyerekezo gusa akavuga tuko biri kose nisanze ndi mu Rwanda nisa njya kumenya ubwenge wenda bangereje ahabanye abamfashe. Ariko uwo muntu ibimukuraho ko uyu munsi ashobora kuba ari we dokita mwiza dukeneye ku bitaro, ibimukuraho ko ashobora kuba ari we nginiya mwiza dukeneye kubaka inzu. Aho umuntu ari ntabwo ariho neba cyane, ariko ndeba ngo kuvayo kwe kwari gufite izihe mbaraga kugeza uyu munsi umuntu ageze aho ari. Nicyo ntekereza ko ari nacyo muri iyi mihanda yanyu twajya tuganiraho, tutitaye kuvuga ngo runaka kuki yabaye uyu kandi yari uwaha. Nuko ya zahabu mwabonaga yambaye ingurube izuba iyo riyirasheho twese turayibona. Reka turebe urugendo rero rw'ukuntu zahabu izuba ririrasaho, n'andi mazahabu yose apfukiranye agerageze kuzamuka tuyashakire inzira kugira ngo izuba rishobore kuyarasaho. Wageze mu Rwanda mu wuhe mwaka? Twahageze 95. 95. Umwana uvuye mu Bugande mu buhunzi ugeze mu Rwanda mu gihugu cy'amata n'ubuki. 95 cyari igihugu kitameze neza, wahasanze hari hameze gute? Ntekereza ko mu gihe cyacu twazaga kuri twebwe twabifataga nk'igihugu kitari cyiza, kubera ko twabaga twinjiye mu gihugu tubona ubuzima busa nk'aho bugiye gutangira, twari dufite aho dutuye, iyo bakitahuka baza leta ishaka aho baba bacumbitse, ntibaza bafite ingo bajyamo, ababyeyi bacu babaga bafite uko bashakisha, twabaga tudashobora kubona amata yo kunywa nk'uko twayabonaga, kuko urumva abantu batahuka ntabwo twazanye n'inka, uko biri kose abantu baza gukubira n'inka cyangwa inka zaraje mbere, habaga hari ubuzima bukomeye.
igihugu nacyo kitorohewe mu by'ukuri imiryango duturanye n'abandi bari bafite abavandimwe baje ku rugamba hari ab'Imana yatije ubuzima dusanga bagihari abandi ntabahari byabaga ari ibintu bikomeye navuga ngo cyari igihe cy'ibyishimo bivanze n'amarira abantu baje ubwo wenda ni nka ba papa n'abandi babaga baza abavandimwe babo basize basanze nta n'umwe ugihari byabaga ari imvange mu by'ukuri ku buzima ariko ibyo byose hari ukuntu imyaka uko igenda ihita tugenda tubisimbuka twajya kwiga ndibuka ngira ngo bamwe mu bantu bazi iyo umwarimu watwigishaga ku ishuri rya Kiliziya Nyagatare witwaga Kabudensi yari umukecuru wigishaga abana abantu bose bamuzi ngira ngo abantu bize kuri iryo shuri byose bose Nyagatare baramuzi Kabudensi hari n'ubu hari umunyamakuru njya nserereza aramuzi ngira ngo JDB Bingabire ni umunyamakuru wa ATV nawe aramuzi ashobora kuba yaranamuciye mu biganza hari n'abandi benshi benshi barimo n'abanyamakuru by the way bamuciye mu biganza byari nk'icyenda na gatanu irangira kuko twarahageze mu gihe gito abantu batangira kwiga njye ntangira kwiga natangiye kwiga mu Rwanda wigaga mu wa mbere ibyo bita ibintu ibintu by'ibinyoni muwambere utarigeze wiga ibinyoni n'ubundi uri ikinyoni kinyoni ni iki se byandi bajyaga batubwira ngo gatanu ivamo imbaraga ntabwo nigeze niga ibinyoni nahereye muwambere ariko ntabwo muwambere nari ndi ikinyoni scope ntabwo nigeze niga garidiyene ariko ntabwo nari ndi ikinyoni reka abantu b'inyamirambo muba muri seri wagezi nari ndi nyamirambo natangira muwambere ikawuga niho natangira ikawuga sinzi ubusanzwe mvuga ko ubuzima bwanjye atari inkuru kuko ndi umunyamakuru ariko bimwe mu byabaye mu buzima bwanjye mbyita inkuru niyo mpamvu hari ibibazo byo gusubiza ariko hano muri arisudio nayo udahari nk'umunyamakuru uhari nk'inkuru ubwo niba ari inkuru niwe uri bumvuga ariko biri bugorane ko njye nigiye nk'uko bizi nta muntu wikora w'inkuru oye nta muntu wikora inkuru nyine ndimo ndagukora inkuru uri muri hatok cyangwa se muri indaka ngaho ikore inkuru ngaho nkora inkuru nasitaje kugira ngo abandike ibitabo niba atangiye kwandika yavutse mu mwaka igihe ese ubundi yavutse mu uyu mwaka abantu bose bazi ukuntu ndi seriye ntuze kumfata nk'umuntu utari seriye mfite imyaka myinshi ihagije inyemerera gukora ikintu icyo ari cyo cyose muri iyi zibonetse ntutetse kwarose bazi kuri seside kuko Oya ibyo byihorere. Ese ko n'ubundi umutego wamaze kugushibuka nawe ushatse unyibwirira umwaka naguteza umutego buriya tugitangira wari wabivumbi ariko biragucika. Oya ntabwo byancitse. Nagufasha kugira ngo wa mwaka asura utubwira cyangwa reke bikorere imibare. Nta kibazo nawe ukubwira mvuka mu kwezi kwa munani. Igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatandatu. Cyenda gatandatu igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatandatu n'urumva atari vuba waraje mu Rwanda muri mirongo cyenda na gatandatu nagira ngo numve ko imibare yawe wakoze yumvikana nduwe inani na gatandatu inani gatandatu oke ubwo wari utangiye kuwucanga noneho byari bibanza hanyuma amashuri ubwo wayatangira i Nyagatare umwaka wa mbere niwo waje gusoreza amashuri abanza yego inkomeza ngigahe ni mu baporoso nk'umuporoso mukuru ndakomeza ndaza nawe uza ahandi twakomeje guhurira dutyo turasa kugeza uyu munsi ese kuvuga wowe kurimo kumbaza nge nawe ko tuziranye ngaho uvuga ukunze ubundi nawe waje gukora inkuru scove ibintu byo kumenyana ubu twabigize ku ruhande ubu turi abanyamwuga nge nawe eh
nuko kuba tuziranye turaba shuti ibintu nuko biri ku ruhande ubu ngiye kuvuga ati ibibazo nkuko nawe ujye ubihata abayobozi n'abandi bantu Ubuzima umuko bwite ntabwo ari inkuru. Ubuzima bwite oya ntabwo ari inkuru. njye sikora showbiz njye nirebera abantu baryubatse nyine nkaza bakatuganiriza tukabasobanukirwa kurushaho Rya rindi mujya mukora rimwe na rimwe njya nibaza icyo bigamije ngo ntuza yabyaye umwana w'inzobe. Iyo yavutse yirabura biba bitwaye. babyita entertainment tuba dushaka abantu tubakure muri bya bintu byanyu bikomeye mwe muhora mu bintu bikaze twe dushaka abantu ba relaxing weekend zibaryohere ku wa mbere bagaruke mu bintu byanyu bikomeye bameze neza mu mutwe Ikintu kimbaje ni ukuntu ikiganiro kigiye kukubihira. Komeza ubaza. Okay, reka nkomeze. Hanyuma umaze gutsindwa ikizamini cy'amashuri abanza nibwo wagiye kwiga i Gahini. Maze kugitsindwa. Nikuvuze cyane ibyo byumvise nabi. Niko nari mvuze, hanyuma numva nimba waragitsinzwe cyangwa waragitsinzwe. Maze kugitsindwa ndagenda. Ntabwo waratsinzwe se cyangwa urashaka kugendera mu mvugo zanjye. Ntacyo bintu bitwaye gusa nagiyeyo. Icyo gihe habagaho director witwa Birahamye na Mutabazi abamuzi bagira amahoro. Amen. Yes. Igahini naho ya nimo ba poroso right n'abangirikani ya kuko nzi ko Tom Close niho yize kandi Tom Close ari umwangirikani nawe ra na ya na The Ben yarahize bari mu basi na Pendo anita Pendo yo na Pendo ariko siko bintera amatsiko yo kuzaza ari sudi mu mihanda ya Kigali ngomba kuzaza cya tuzajyana uzanjyana Igahini tujye kuhasura turi kumwe mu mihanda ya Kigali umva ko ari Kigali si Igahini imihanda ntabwo nyishoboye rega nk'ubu ndaje ijoro kandi nshaka kuryama komeza ubaze ibibazo byawe wihuta umufasha nizere ko amyihanganira kabisa nta kibazo nateje yitwa umutwara umufasha ni njye umutware nose mufasha nose njye ariko ibyo reka nabyo binsobanure nose gufasha ni iki nose nimufatanya kuki umufasha abantu bumva ko ari umugore gusa umugabo ataba umufasha uko biri kose kuba umuntu yitwa umugabo undi akitwa nyira wenda umugore bagashyiraho akazi wenda bitewe n'icyo bakora hakaza kurengaho icyunga cyitwa akazi n'umugaragu kazi ni iyo ntuza ntabwo nta kitwaye simeruka mwe mwigaga igifaransa ibintu byose bifite igitsina cy'ikigore ko mutabiburana ibyo bintu n'ibindi ni nk'ibyo basirya ntibabikunda utabikunda ariko ntibikuraho ko bihari keretse bifite icyo bibangama kuri wowe wemera ko umugabo n'umugore bangana se barangana nk'uko n'abana bangana na se na nyina mu rugo rero ubundi nujya kumva abantu mu rugo baburana uburingane ujye umenya ko intambara iroho ese biba isaza ariko ni cyo tekere ntabwo nshaka kwiteza siri oya ahubwo ibi nibyo twakabaye tuganira ukareka ibyo bibazo bindi bidafite icyo biri mu marire nari bunagusubize ngeze aho ngiye kubireka ni ukuvuga ngo jyewe icyo kuri icyo wavuga nubwo urimo guhunga siri nguvuga ngo amategeko yemera ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ayo magambo murayumva ko ari abiri ihame ry'uburinganire njye nawe turaringaniye kuko uri umunyamakuru nkabundi amategeko tugenga namwe dukwiye no kuba tubona ibyo amategeko ateganya twe nari ndimo mvuga ko ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ni amagambo abiri ihame ry'uburinganire ni ukuringanira mu mategeko no mu mikorere no mu nshingano kubera ko niba uri umunyamakuru nanjye nkaba ndi we dutegetswe kubahiriza iby'amategeko asaba uwo mwuga hanyuma iyo dusubiye rero mu bwuzuzanye nari ngeze aho nkubwira ngo ni igihe jyewe ndimo konsa wowe ukaba ushobora kuba ufite ikindi kintu urimo ukora kuko uzi ko nyuma yo konsa uwo mwana yaba umwana nanjye turagikeneye kandi nawe urahari mu kidufashe iyo tuvuze mu bwuzuzanye ni uko jye nahembwa ibihumbi 800 ugahembwa wenda 500 cyangwa miliyoni kandi inzu yacu turimo twubaka dukeneye ko buri kwezi dushyiraho wenda miliyoni uvuga ngo ntabwo ugomba kuzana miliyoni yawe yose
kuburyo usigara udafite n'igiceri nuko nshobora kuzana make na ukazana andi tugahuza aho turimo turuzuzanya kugira ngo dushyigikirane imbaraga zanye n'izawe zihuri ubwo nibwo bwuzuzanya iyo rero mu rugo rwanjye nari sudi dutangiye kuburana ihame ry'uburinganire iyo dushaka ko uburinganire bwinjira mu rugo nuko ubwuzuzanye buba bwasohotse hakeneye ko amategeko yinjira nubona umugenza cyaha ari iwawe uturanye n'ahabereye icyaha ufitanye isano n'uwakoze icyaha urakekwa mu bakoze icyaha niyo hatangiye no mu rugo kuza uburinganire nuko ubwuzuzanye bwamaze gusohoka kandi ubwuzuzanye bushingiye kuri wa muco wacu wa buri munsi w'urukundo w'ubumuntu iyo umuntu akunda undi amwubaha kumufasha ntabwo bikwiye kuba bisomwa mu itegeko nshinga n'andi mategeko bikwiye kuba ari ihame ukisanga ubikora utazi uko byagenze ngo ubikore ku mugabo cyangwa umugore iyo rero ushaka ngo amategeko ubaza ngo amategeko agena iki vuga ngo ntabwo hakiri urukundo ubupfura n'ubumuntu noneho urashaka kureba amategeko kandi bibiliya iravuga ngo amategeko yashyizweho kubw'ibigande deja mwamaze kuganda niyo mpamvu amategeko agomba kuza hagati yawe n'umufasha wawe cyangwa umugore wawe cyangwa umugabo wawe ubwo ni uburinganire ubundi wareta tukaganira ibisa n'ibi ngo nkubaze ngo ku biciro by'ibiribwa nkubaze ku bijyanye na Dr. Kanimba ngo nkubaze kuri M23 niwumva ko ubukurikiwe n'abantu bafite icyo batekereza wowe urahurazana ibintu by'imihanda imihanda ntacyo tuyitekaho bituraza kubigeraho ariko igomba kubanza kugusobanukirwa nk'umuntu nanone twatubiye muri alisidiyoneya tuba tugomba kukumenya kuko ayo masije n'ubundi bayakubonaho ahantu henshi ntabwo bajya batumuna na rubuga reka njye mba nshaka na relaxinga kuwa mbere uzatangira akazi umeze neza ahubwo tubanze tubyumvikane na mu gitondo mfite akazi turageza saa ngapi kuko njye mba nshaka ibintu byanjye byose bibere mu mucyo saa ngapi nizigera ndahita amasaha abiri kigali kimara amasaha abiri ibyo turabigarukaho kuko ubundi ikiganiro gifite ibice bibiri igice cya mbere mbanagomba kubanza gusobanukirwa icya kabiri tukajya mu bibazo bitandukanye n'abantu bakakuganiriza bifuza kukuvugisha rero dusigaje iminota icumi tugasoza igice cya mbere nashobora gusobanukirwa wowe nka Scovia Mutesi noneho ku gice cya kabiri tukajya kuri ibi byindi abantu bifuza no kuganiriza n'abantu bafite ibibazo bitandukanye bashobora kukubaza reka tukihutisha igice cya mbere iminota isigaye ni mikeya ihangane urilakise gatoya ihangane wishyire muri ino mihanda waje kwiga jurnalisme nyuma yego nari nikirije nk'aho nkureba nkajya ngo n'abandi babyumvise urimo urabaza bya bibazo bakakubaza urarwaye nturwaye bakakubaza umeze neza yego wize itangazamakuru yego ryigiye he yego Kabare Kabare ni muri iniverisite y'i Kabare yego ndimo ndaca amarenga niyo mu Rwanda irakomeza aba bantu bari kugira ibyo gushyira ibintu bya M23 abantu barimo barakugira siri no mu Rwanda narahize ariko nk'uko ubizi dukomeze uriya rege wowe urasubiza nk'aho mbizi njye ntabwo mbizi urabizi ndabizi mu Rwanda wize hehe ntabyo nzi mbwira Kigali Huye Nyagatare Gahini wambaye muri showbiz kuvuga amakuru ya showbiz Kigali Nyagatare Huye Gahini bishakiriza ibigo uramaje ngo nize njye ndimo ndasubiza ikikurikiye okay igikurikiye ufite abana bangahe barashatse mu Kinyarwanda ntabwo bavuga umubare w'abana ariko mfite umuhungu w'imfura w'imyaka igiye kuba icyenda na mushiki w'imyaka igiye kuba itandatu kuki uvuze ngo mu Kinyarwanda niyo bavuga umubare w'abana ni muke Kinyarwanda Kinyarwanda cyacu cya buri munsi ntabwo nta mubare w'abana ubaho n'inka habaho umubare w'inka umubare w'abana n'inka kibintu ko ari ubwa mbere nyumvishe Scovia icyo Kinyarwanda iyo kirazira ko ari ubwa mbere nyumvishe ni n'umva we ntabwo uyizi niyo mpamvu naje hano ngo uyimenye inka n'abana ntibavuga umubare iyo ubivuze bigenda bite
Ntako bigenda ariko inka isaha iyo ari yo yose zishobora kugwira nushobora kuva hano harungabiye ubwo se nakubwiye ko mfite eshatu nkavana inda ahangaha byagenda bite iyo mibare urumva iriho mu ibihuye kiganiro cy'ubutahura abana bw'ubuti nari mfite eshatu cyagiye nasoje ikiganiro barangabira inka ntabwo bazibara nk'amayogi enze hanyuma ujya usobanura urukundo hagati y'umugabo n'umugore gute cyangwa se n'umuhungu n'umukobwa kuri wowe urusobanura ute urukundo ndusobanura nk'amahitamo ya buri umwe ku rundi amahitamo agamije iki urumva iyo wahisemo haba hari icyo ugamije kirenze kimwe ubwo urumva njyewe guhitamo umwenda wo kwambara iyo nahisemo umwenda mbashaka kwambara iyo nahisemo umusore cyangwa umugabo mba nahisemo umugabo nyine keretse niba ushaka kumbaza ngo umugabo amaze iki ku mugore ndashaka kwinjira mu nkuru z'urukundo zawe niba warigeze urugira nk'uko urimo urarusobanura wowe cyane n'ubu ndarufite urukundo nicyo kintu cyonyine mfite ibi biravuga ngo ntimuzagire umwenda uwo ari wo wose usibye uw'urukundo rwaje gute rwaje umuntu nagusobanura uko urukundo rwaje azaba akubeshya kuko urukundo ruza nko gukura k'umwana ababyeyi bari hano ntabwo ushobora gusobanura uko metero z'umwana wawe zagiye ziyongera kandi mubana ku manywa na nijoro ntabwo wazibona urukundo rero wisanga ruhari cyokora aho bitanuye n'umwana we kumusama ukamubyara muganga agenda apima amezi abirebera mu ikoranabuhanga ariko nawe umwana umufite mu rugo akura akatuba ari uwavutse uyu munsi uko akura niyo waba umufashe mu biganza ukaguma umwitegereza ntabwo ushobora kubona gukura ngo ujye ubona hiyongeraho ikintu ariko wowe ubwawe ushobora kujya ukabona umwenda yambaraga ntumukwira atangiye kuba muremure hari ibihinduka ku mubiri we ariko uko byahindutse ntushobora kubirebesha amaso ntekereza ko n'urukundo niko ruza wisanga ruhari ukagenda wiyumva mu buryo butandukanye kwizera umuntu byiyongera bizamuka kugeza ubwo usanga mu gihugu kirimo abagabo benshi nk'uko statistike yabyerekanaga bari kuri 40 na hafi na 70% mu Rwanda ufitemo umugabo umwe ukaye ndakubwira ikintu gisekeje ni wo muntu wa mbere ndaje sitori zigo z'urukundo akambwiramo n'amastatistike karimo ndamubaza sitori inkuru y'urukundo njye mba nshaka kukubwira mu bagabo bangana na 48 n'ibice ku ijana ndimo ndakubaza sitori zawe ukazihindura sitori rusange ugashyiramo siyansi ugashyiramo ibintu byose siyansi irimo ndimo ndagusobanura ko muri abo bagabo bangana batyo mfite mu umwe wanjye nahisemo n'abandi mwese ku mihanda muba munkunda mwahuriye hehe twahuriye mu ishuri wigaga ahagana icyo gihe bike kigo icyo gihe ntabwo ari mu ishuri ryo kwiga nakoraga nigaga ubundi bubyite gute kosi nari i Kigali hano muri za kiste hari kosi nahakoraga igihe gitoya nabo ari yiga ndi n'umukozi gutyo niwe wakubonye bwa mbere ibyo babita ngo coup de foudre cyangwa kumbona bwa mbere byagorana ko nsobanura icyo uruhande rwe ahubwo mbazajya uruhande wambonye bwa mbere byeze ntabwo narebwa ku ruhande rwanjye ngo ndebe no kurwa ahubwo mbazajya nyine ubwo nicyo cakumenya uko byatangiye kugira ngo bize kuvamo umuryango ukomeye nk'uyu wawe haba hari abantu twahuriyeho tugahura abantu bakaganira bisanzwe nk'uko n'abandi mu buzima busanzwe duhura mugakomeza mukavugana hakaba impamvu zirenze imwe muhuriraho fayinale bigasanga umuntu ari inshuti uwari inshuti akaza kuba umukunzi uwari umukunzi akaza kuba icyo mu kinyarwanda twita amagara ariwe mugabo ya ni mu migani uwari umukunzi akaza ntabwo ubura byikuraho ukabikira
Wait, no, nothing. Scusami. Karame. Ubona mu rukundo rw'ubugu ngo n'umugore bakuze bashakanye bafite abana bakakwiye kugumya kugaragaza ya marangamutima y'urukundo y'abantu bagiteretana bakira batarashakana. Ntabwo byakunda. Inkweto nshyira kurya, ariko imaze igihe ntabwo ikurya. Ntabwo byakunda. Ntekereza ko amarangamutima baba bayafite nakwita ikigugu, cyangwa se amaze igihe abitse ahantu, ariko adasesekara ku buryo bugaragara nk'uko abajeni bagaragara. Kuko n'ubundi umuntu iyo akiri muto ariyumva, iyo hari ikintu cyiza yifiteho ashaka ngo mwese mukibone, bya bindi bavuga ngo umuntu yitwa umwangavu cyangwa ingimbi. Igituma bamwita umwangavu aba afite ukuntu yisiga buryo bwose, ku buryo twese tugomba kubona uko asa. Niyo rero abantu bakiri abajeni, baba Jeni Marie, baba abakobwa n'abasore, baba bafite uburyo urukundo rwabo kurubika no kwiyumanganya biba bidakunda. Ariko uko abantu bagenda bakura, inshingano kuri bo zitangira kuza, ahubwo ibyo bahuriyeho bakora, abana babo, imbaraga buri umwe akoresha kugira ngo umuryango wabo cyangwa ababakomokaho bamererwe neza, bikaba birimo birasa nk'aho bisakaramo rwa rukundo ruri hagati y'umusore n'inkumi. Umukobwa aba yitaye ku muhungu, umuhungu nawe yitaye ku mukobwa. Ariko umugabo n'umugore hagati hano harimo abana, harimo indi miryango idushamikiyemo, hariho za nshingano nyinshi. Ntibikuraho ko urukundo ruhari, ariko ntabwo ruseseka ngo runyanyagire ku buryo rubonwa na buri wese. Ariko uburyo umugabo yubaha umugore, uburyo umugore yubaha umugabo, babana mu mahoro muri karitsiye, abantu batanga urugero ko uyu muryango ari mwiza, abana bishimye mu rugo, winjira mu rugo ukabona abantu bari amahoro, rwa rukundo rw'abantu bashakanye kandi bakuru babana, biba bivuga ngo rurahari kandi rwuzuye. Ariko rutandukanye n'uko ari studio yinjiye mbere y'uko ajya ku kazi, abanza gusoma ku mugore we mu kanya akamwandikira utuntu. Ibyo bitandukanye na papa wa Lisudi uko yaba yandikira mama we, kuko ashobora kumubaza ati se ba bafundi sima bayizanye. Ariko ushobora kumubaza umukopine wawe, umubaza ngo wabonye lanchi, urumva hari utuntu. Ariko wazi ko igihe kigeze ku mubyeyi mukuru kuba abasha kwigaburira n'ibindi, ibyo yamaze kubifata nk'umurongo, azi ko hari uburyo bwo kubikora. Noneho hasigaye kubiri ku mishinga. Ntekereza ko ari bwo buryo urukundo ruba rumeze, rw'abantu bakuru n'urw'abatoya. Bidakuraho abantu bakuru bafite bashobora kuba bafite n'urukundo rwinshi ruruta urw'abajene. Urw'abajene rushobora kwaka nk'amashara. Nimvuga amashara, hari abari kuri iyi mihanda bashobora kuba batarayabona, ariko amashara akanyite ngo ni ibibabi by'insina cyangwa amakoma yumye. Ariya makoma araka cyane iyo yumye, ariko ni gutwara iminota igeze ku icumi ngo umuriro wabyo ubuzime. Mu gihe urukundo rw'abantu bakuru rushobora kwaka nk'ibiti, ruba ruri aho rutagurumana nk'aya mashara, ariko nyine ruhari utapfa kuruzimya cyangwa utahagera ngo urubure. Ni uko nshobora gusobanura urukundo rw'abakuze n'abatoya. Alright. Yes, reka twamaze kwinjira mu gice cya kabiri cy'ikiganiro noneho ku isaha ya kabiri. Aha ngaha tujya kuganira ku bintu bitandukanye, nguhe n'abantu ibibazo bagiye bohereza, n'abashaka kuza muri video bafite ibyo bashaka kubaza Scovia byihariye, namwe ndaza kubaha akanya, hari agakamera kari imbere yanyu, ukanda kuri ako gakamera, ukaba waza muri video ukamubaza icyo ushaka, cyangwa se hari n'akabazo kari akazeru kari akabazo wandika ugakanda ukandika ikibazo ushaka kubaza Scovia. Ntubyohereze ikibazo muri ma reaction na ma commentaire, ahubwo niba ufite ikibazo ushaka kumubaza reba akantu k'akazeru hari akabazo ugakandeho wandikemo ikibazo, hanyuma kuri video hari agakamera ukandeho wandike ubaze Scovia icyo ushaka kumubaza. Scovia, mu gice cya kabiri ndibanda cyane ku bintu bijyanye n'umwuga wawe w'itangazamakuru, ari nawo wana tumye benshi tunagusobanukirwa tunakumenya. Reka dutangire kuri uyu mwuga. Kuki wahisemo itangazamakuru rimeze nk'iryo bita investigative journalism, cyangwa se itangazamakuru ryinjira imbere rigashakisha n'irindi? Hari n'abaryita itangazamakuru risa nk'irigana muri politiki, ritandukanye n'itangazamakuru ryacu ry'imyidagaduro. Kuki ari cyo gice wahisemo wowe kujyamo?
buri muntu wese ahitamo kuko mu itangazamakuru nk'uko ubizi hari abari mu myidagaduro hakazaho n'ishami rya siporo hakaza na news anka babasoma amakuru hakaza n'abakora ibindi biganiro by'ubuzima n'ibindi ariko ibiganiro bifite mu Rwanda uruzi cyukumbuye rimwe na rimwe tuba tutana navuga ngo nta nazo kubera ko ugiye kureba inkuru zicukumbuye ni inkuru zihenze umuntu ashobora kumara umwaka inkuru itararangira kandi nshaka ko buri munsi haboneka inkuru nanone utavuga reka kuzita inkuru zicukumbuye tuzite ngo ni future story I think future story gutyo nyine ubwo nuko mu kinyarwanda nawe uze kubishaka nawe urahari noneho future stories ni inkuru zikomeza niko nazita zikomeza cyangwa zatekerejweho umunsi zikarangira biraho gutyo ni inkuru nyine numvaga nshobora kuba nakora kandi nkazikora neza kuko nazibonera umwanya nkazitaho ni inkuru zivuna ariko iyo wayikoze neza zitanga umusaruro ukawishimira mu by'ukuri nk'ubu ushobora kuza ukavuga abahanzi basohoye indirimbo nziza abajene n'abandi bantu bakunda imiziki bakabyina ariko wajya ni nka siporo ikipe yatsinze turishima niyo yababa yatsinzwe tukababara ariko bikaba bisa nkaho birangiriye ibyishimo byacu by'amavubi yatsinze usibye kutubona tubyina twakuyemo imyenda tuzamura amashati ariko bisa nkaho ubwo uwo munsi birarangiye iyo umuntu avuye muri stade kubyina k'amavubi yatsinze akamara amasaha atatu ku muhanda adafite bisi ibyishimo yakuye kuri stade birarangiye uvuye mu gitaramo agasanga wenda abapolisi ntibakoze umutekano neza ku buryo hari umuntu wohotera undi za mbyino yabyinnye z'umuhanzi akunda n'ibindi zisa nkaho zirangiriye kubera ko hari ikindi kibazo agize hanze y'ibyo myidagaduro wenda mwe mukoramo njye nk'umunyamakuru rero nigira inama ndanabikunda numva nshaka kuvuga ku buzima bwa buri munsi kandi uko byagenda kose umuntu urwego wariho yaba aciriritse nkanjye yaba ari igihangange nkari sudi yisanga akeneye kumva iyo nkuru tutitaye ku myaka arimo n'ububasha n'ubushobozi n'icyubahiro ku buryo nawe yisanga iyo nkuru ayikeneye nizo nkuru tubamo kuko ndahita nkubaza nti izi ni inkuru akenshi kuko zikunze kuba zivuga abantu muri Afurika twita ko baba bakomeye naje gusaba muri bino bihugu hakomera amategeko cyane kurenza abantu ariko iwacu usanga hari abantu bumva ko bakomeye kurenza n'amategeko akenshi ugasanga inkuru zishyira abanyamakuru mu byago usanga uzikora zikaba zakugiraho ingaruka mu buzima bwawe bisanzwe hari abicwa tujya twumva hari abanyerezwa hari abashyirwaho street cyangwa se gutera ubwoba ikindi nshaka ubisubizanyire rimwe ubwo ndashaka kubaza nimba ibyo bintu bitarakubaho cyangwa izi nkuru ukora zitarakugeza kuri urwo rwego ikindi twagiye tubona abanyamakuru bagerageza cyabanza nsubize icyo kuko ikindi nanone gishobora kuba nacyo igisubizo ukwacyo ntabwo izi nkuru zirakugeza muri ibyo byago cyangwa kuba wagira threat mu gukora inkuru zimeze gutya zisa nk'izataka amabusiness ubuzima inzego za leta ibintu nk'ibyo ikintu kiba gikomeye muri izi nkuru ni fact cyangwa se igihamya igihamya rero biragora ko umuntu uzi ko icyo urimo uvuga ari ukuri kukwataka kwe biragora kubera ko ababizi neza ko icyo uvuga nubwo ari we watinyutse kukivuga hari abandi bantu benshi nabo bakimenye bakizi wenda bo batinyaga kukivuga icyo ni cya mbere ziba zabaye intege nke za wa wundi navuga ngo wakabaye akwataka bidakuraho rero ko rimwe na rimwe abadukurikira batari na ba nyiri inkuru ari nabo batwataka kurusha ba nyiri inkuru ndatanga urugero ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga mwigeze mubona umwe mu bantu bahakorera azaba aza ngo mfiki na meya w'umujyi ndamubwira nti dupfa ko bamutoye batamutoye ntacyo twaba kubera ko ari ku kazi umunsi azaba adakora ntacyo twapfa kandi sinshaka kumusimbura icyo nshaka
nuko hari ibyo mubaza biragora ko none ari subi twagira icyo dupfa kujya nkukore inkuru byangoro kuko nta nshingano wahawe zituma abaturage tugomba kuba tubayeho neza ibyo ukora ni amahitamo yawe ubishaka cyangwa ubishaka wabikora ariko iyo umuntu yinjiye mu nshingano zo gukora abaturage agahembwa imisoro y'abaturage akabashyirwaho n'itegeko rishingiye itegeko nshinga n'andi mategeko kandi atorwa n'abaturage cyangwa abahagarariye abaturage aribo badepite ntabwo icyo gihe uwo muntu dukwiye kumureba ngo tumufate nk'ivaze twateretsemo indabo zizamera cyangwa ntizimere cyangwa turamuhira zikunde zimera akwiye kuba yagiye hakwirwamo abadakwirwamo agasohoka kubera ko uwo mwanya bariho ushaka kuzasimburwaho n'abandi bantu miliyari na miliyaridi uko imyaka izagenda ihita icyo gihe rero ibyo mvuga iyo umuntu azi ko ari byo arwana no kubikosora cyangwa se nabivuga kumva sinujuje amakuru akampamagara nyongerera amakuru akambwira ati iki wavuze yego hadufite gapu ariko igihari nyacyo niki ari na ho hamwe rimwe abantu bakurikira ibiganiro byacu batangiye bakavuga ngo ngo Skovia kwejo yavuga gatya ngo hano nkaba numva hari akantu yahengetsemo uvuga ngo genda umutara amakuru ntabwo ari njye mukora amakuru sinzi niba icyo cyumvikana njye ntara amakuru kandi inkuru mbarirano iratuba niko abanyarwanda bavuga nyivuga uko nabashije kuyitara nayibariwe ariko iyo haje nyirayo inkuru iruzura bivuga ngo ashobora kuza akagira ibyo ahindura bitewe n'ibyo njyewe navugaga hari n'igihe dukora inkuru tugifite uruhande rumwe urundi rutaraza ariko rwa ruhande rumwe iyo rufite utararutangaza urundi ruhande rukiboroka kuko ruvuga ngo ntacyo bitwaye iyo urekuye uruhande rumwe urundi narwo rugasohoka ni zimwe muri strategie abanyamakuru dukoresha ushobora kumenyesha uruhande rumwe wabonye urundi ukarubwira uti mfite inkuru imeze itya akakwihorera inkuru yamara gusohoka akaza noneho kuzuza nawe kugira ngo abantu bataguma kumufata muri side imwe wabonye ntekereza ko n'abantu dukurikira amakuru ku binyamakuru n'ahandi turacyafite defi ikomeye yo kutataka igitekerezo ukataka umuntu ari nayo mpamvu nyambwira abantu ngo ubuzima bwacu bwite ntitukabugire inkuru kubera ko dufite abantu batashobora kwataka ibitekerezo byacu ngo babyatakisha ibitekerezo byabo bakabyatakisha bakataka umuntu n'urugero niba nshaka kuvuga nk'imirenge igeze akarere ka Rusizi hakaba hari umurenge ndimo mvuga nabi kubera ko ntahavukiye ntahazi none aha nababwiye ko navukiye mu Buhunzi yarangiza kuza ngo avuga ati no ntabwo uwo murenge bawita nzahaha babita nzahaha agakuramo amasaku aho kugira ngo aza nkosore akaza avuga ngo ubundi se wawuvuga ute kandi waravukiye mu nkambi izo nizo ntambara tubamo ariko zidafite icyo zitwaye turi nka ya mpyisi yari ifite ngo ikibana cyayo bitambutse bavuza induru noneho icyana kibwira nyina iti turashize nyina irambwiye atashwe ati izo nizo mpundu duhorana ntacyo babaye bariya baravuze induru ariko biraturakomeza tugendeizo mpundu rero duhorana ntugire ikibazo ariko kugeza ubu kuvuga ngo umuyobozi bwite urwego rwa leta bwite umuyobozi we yandakarira ashobora kundakarira uyu munsi ndimo mvuga ko yakoze nabi yaba atangiye kurakara umujinya uri hejuru adafite icyo ari bunkoreshe wenda yarakaye rwose ananyifuriza ikibi byagera nimugoroba kuko jyewe ndi umunyamakuru agasanga noneho ndimo ndakora inkuru noneho irimo kumufasha ugasanga noneho ajya atari uko nari nzi ko ari umuntu mubi none hano nkaba mbona yakoze ibi bimfasha agatangira gutuma atekereza akavuga atari ko Skovia nubwo ibi yabivuze ariko n'ibi yarabivuze kandi koko byose byari byo tutavuze nk'abasa nk'aba hari ukuntu unsubiza umeze wabinsubizaga muri shopiza ariko n'ubu uri kuri muransubiza umeze nk'umuntu udushyira muri imajinasiyo byigeze bikubaho ko haba iki hari abantu bakwataga kubera inkuru zawe biri personeli cyangwa se abayobozi cyangwa abandi ntekereza ntawuti ntawurambwira sinzi niba wenda ari uko batararakara umujinya wo kunyataka ariko mbibonera muri komenti wabona komenti umuntu yakoze cyangwa umuntu wampamagaye cyangwa wanyandikiye anambwira ngo ni umuturage usanzwe wakumva ukuntu yatondekanyije inkuru ukumva ko we atabasha kuyitondeka
ahubwo ari uwamubwiye ati yewe ngiyeyo Scovia akamenya ko ari igihe byaba bibi ahubwo bari wowe ubinkorera urabona kuri iyi mihanda tugira abantu badafite icyo bahomba noneho arise ugashaka umuntu udafite icyo ahomba akaba ari gukoresha ku nyataka ibyo rero iyo mbyumvise ndavuga izo mpundu nizo duhorana ariko wowe barahaba ariko nkuko ubingira ngo sinzi niba wakimbaje ariko kankikubwire mu bintu biba bikomeye ntinya ninya kuba umwanzi w'umubyeyi wanjye nkatinya kuba umwanzi w'umuryango wanjye ubwo mvuga umuryango ni nk'umugabo n'abana nkaba umwanzi w'abo bantu undi muntu wa gatatu ukomeye cyangwa ikindi cyiciro cya gatatu gikomeye ntinya kuba umwanzi w'igihugu naho kuba umwanzi w'umuntu we uriya muntu icyo yanyangiye isaha yose gishobora gushira cyangwa se agahindura intekerezo agasanga nta mpamvu yo kunyanga ntakoresha imbaraga zo kundimbura zindi hanyuma nicyo kibazo njyana mu kindi nangiye gukubaza twagiye tubona abanyamakuru mbere bakora inkuru nk'izawe ariko ukabona ko bazikoresha mu buryo bumeze nko kwangisha nabyo tubuyobozi abaturage bakarenga bakinjira mu buzima bwa perezida kwangisha perezida bamwe bagiye banabifungirwa urabazi batandukanye cyangwa se abandi bagakoreshwa n'abantu bari hanze bagafata bya bintu bitagenda byo bakabigira nk'ikibazo cy'igihugu muri rusange no kwangisha ibi ngibi utandukaniraho n'abo banyamakuru cyangwa se bo ubavugaho icyo bitandukanye ute ntabwo biri bungore ko iyo ngeze ku munyamakuru mugenzi wanjye nitaye intege nkeze yagize nshobora guhagarara mu ruhame nkavuga intege nkeze birangora sinyankunda kubikora ashobora gusa kuko kambivuga nka kwakunda abafana bo ku kibuga bavuga ngo ubwo arubitire yabyemeje nibyo aribyo bavuga bati si igitego ariko ubwo arubitire cyemeje nicyo niko mvuga ku banyamakuru iyo ngiye kuvuga kuwo bafunze cyangwa kuwo bafite ibyo bahanishije ariko reka dusubire kuri izi nkuru uvuga uti bagashaka uburyo bakorana inkuru zose ni inkuru ariko inkuru zose si ngombwa ko zitangaza kubera iki arise urabizi nk'umunyamakuru n'abandi badukurikiye bari hano inkuru nifite ikije kumarira rubanda rwinshi cyangwa twese ariko usanze inkuru ugiye gukora ari iyawe nanjye na turi abantu babiri mu by'ukuri ukwiye kuba atari inkuru ipaburishingwa cyangwa ijya mu ruhame kwiye kuba ari inkuru iganirwa twahuriye ahantu tunywa icyayi cyangwa abajya mu kabari bari mu kabari bivuze iki rero niba inkuru rero ikwiye kuba ari inkuru ya rubanda ikwiye kuba itagomba gukura umutima abaturage reka dutange urugero turimo turatanga urugero muzi kesi ya Nyabimata muri Nyungwe abacengezi niba barabitaga abacengezi nabo simbizi basankara n'abandi bavuga ngo bateye nibyo koko ibyo bitero byarabaye byisha abantu fasha abaturage kubaha ko hari amakuru ahari niba Nyungwe inzego za leta zavuze ko zayifunze nta wucamo bimenyesha abaturage ubwo uteje ubwo hacaga bisi yararashwe none leta bavuga ko iyi nzira itari nyabagendwa byaba byiza ko mukoresha akabuye Nyamasheke Rusizi ariko kubwira abantu iyo si inkuru zo sinsobanuye abateye imodoka bakarasa bapfuye n'uwarashe uwo ari we byabika byose ninde hehe ryari gute nk'uko twubaka inkuru ariko arisudi wawuje uvuga uti abacengezi cyangwa se uko babitaga inyeshyamba bateye muri Nyungu barashe amabisi abantu bapfuye bashize bashize ijambo gushira ubundi ntabwo ari ijambo ry'itangazamakuru kuko iyo uvuga gushira banganaga iki kugira ngo tumenye ko bahashize bashize se bari babiri kuko aribo bari bahari ubwo nabwo abantu bapfuye bashize nizo ugatanga ukavuga uti niba Nyungwe hari uwateye Nyamagabe murashize ubunyaruguru nta nubwo nzi uko huye bari buramuke mbese urebye ahubwo se abimuhanga mwe ntabwo mwumvisha amasasu ndagira ngo wumve iyo mvugo y'uwo munyamakuru ikiri imisobanuro irasobanura ko abatuye aho hose bose bagomba kurara bahagaze bakiruka nta nubwo urimo gusobanura ubwo harashwe bisi ingabo zatabaye bafata batanu abandi wenda bariruka baracyabashakisha ariko urebye abaturage bahatuye barahinga kandi n'inzego zavuze ko umutekano zikomeza kuwucunga mu by'ukuri ariko n'abaturage ntibivuga ngo namwe mwirare iyo nkuru ubwo yo ntikoze kandi ntiyasobanuye ko habaye igitero ntekereza ko leta idashobora kuvuga ngo Scovio wakoze ishyano icya kabiri
leta ishobora no kuvuga ngo iyo nkuru ntuyitangaze ko hari umucengezi warashe kubera ko wenda katusubira ku banyamakuru bazi gukora inkuru z'ahabereye sene y'intambara cyangwa se kurasa cyangwa ibindi byaha hari igihe ubona inkuru inzego zikagusaba ko inkuru yawe uguma uyibitse bakakumenyesha igihe uyitangariza kubera ko bashaka kubanza gukora iperereza mu gihe wayitambutse ba bandi bagenzwaga cyangwa bari bari aho muri iryo shyamba bashobora kumenya ko igihugu cyabimenye bagiye guhigwa bakarushaho kwihisha mu gihe mucecetse bashobora kugira ngo ntawabamenye bagafatwa sinzi niba ibyo bintu uri mu byumva umunyamakuru rero akwiye kuba atari robo cyangwa atari amazi atemba kuko amazi atemba byanga bikunda amazi ari ruguru aramanuka nta mahitamo nawe n'umunyamakuru ntabwo ukwiye kuba ari ukumeze ntabwo bivuga ngo icyo wabonye wumvise ni ngombwa ko kivugwa mu ruhame ushobora no kubibika kubw'inyungu rusange z'aba baturage n'ubundi washakaga kumenyesha nk'uko wabivuga kubw'inyungu rusange ntekereza ko ari aho haba hari imbogamizi ariko ibyo bintu iyo wagerageje guhangana nabyo nta kibazo ugirana na leta n'abandi bantu niyo barakaye barakara umujinya wo ku wa mbere bigera ku wa kane batakirakaye kuko noneho bumvise inkuru uvuga arizo bashakaga ubundi umunyamakuru akwiye kuba atari nk'ibuye rya rindi bavuga ngo rikomeze imfuruka ntabwo ukwiye kuba wafashe inguni uvuga uti aha niho mpagaze ibiri mu kibuga ntabwo bindajye ngomba kuba mpagaze aha imvura yagwa bakeza nzajya mvuga ngo noneho yatwaye imyaka kuko wowe ugomba kuba uvuga ibyanze kugenda ariko nanone ntukwiye kuba uri hano usa na dirija ariwo utanga sinye y'indirimbo bahora baririmba gusa ntabwo ukwiye kuba uri umunyamakuru ugerageza nubwo bitakunda ngo uhagarare hagati mu murongo ukase neza ariko nibura nuhengama nturambarare kandi ukore balance ujye ugwa hakurya no hakuno ku buryo bigufasha kuramira mu gihugu cyiza Imana yaduhaye haleluya reka ngerageze no kwinjira mu bitekerezo by'abankurikiye ndimo ndagerageza kubafata no muri video bihangana ama internet bagiye ziba zitunganyije hanyuma Jet Sky Official ati wogwa ni big man tingi uwitwa Muhi John komera my big bro ari Trey Maxi ese nta karye ukumve kaceceka arahabwa n'abantu runaka cyangwa ikigo aho arimo kuvuga nta bantu baraga nko kukwishyura amafaranga kugira ngo uceceke ntagire ikintu uvuga yenda mamaza ntekereza ko iyo abantu bavuga ibintu haba hashobora kuboneka amakuru y'ukuri n'atariyo ariko nta muntu uranyishyura ngo nceceke kubera ko ntanu kuko simba namumenyesheje ko ngiye kubikora ikindi kintu kiba gikomeye mpangana nacyo ni ugukomeza guhisha ko buri wese yabasha kubona umpa amakuru cyangwa aho nakuye amakuru iyo mvuze buri wese mba mvuga ngo ari isudi kubimenya na nuza akabimenya bitandukanye no kuvuga ngo hari inzego zishobora gukora iperereza rikamenya uwampaye amakuru ariko bitandukanye no kuvuga ngo buri wese icyo gihe rero kugira ngo ampe akantu biramugora kubera ko aba atazi igihe ndi butangariza inkuru n'ukuntu nayibonye dufite hano umushuti sinzi niba arimo aratwumva alo alo ya witwa turahagana he papucuri ndi nyamagabe papucuri nyamagabe yetse ko papucuri inyamagabe arimo aratubeshya ko atari bari wari kubera siki kubera ko inyamagabe atabasha kubona internet yayibona kogi oya ukuntu hari ukuntu video igitangira mbere ko akuraho video ahantu yarari ntabwo hari inyamagabe ariko reka tubyakire nk'uko ariko bishaje Pucuri niba ari kubishatse reka ariko tubifata Scovia urashaka kumuganiriza iki ni Scropi hajya bitwa gutse Scro yarananiye izina ryawe ariko ndamukunda Scovia Mutesi kintu cyambe okay kintu cyambe nashaka kukubwira ndagukunda urabizi ko ufite abakunzi benshi kurusha abanzi papa wanjye arasenga buri gitondo ntabwo abanzi bazanshobora sheri amen amen so mu bakunzi bawe rero ufata agakaramu nyandika ahantu ndi umukunzi wawe reka nangire sawa hanyuma akabazo k'amatsiko kuki udakunda gukora makeup yego uri mwiza naturel ariko kuki udakunda makeup mu buzima busanzwe ntubikunda itwara igihe kandi ntabwo nakibona okay
Nchopara nechereza ko ninja muri pasiyon hafiti ibintu byinshi nkora nzatangira kwisiga kandi nzaba nkeneye kuba mwiza mu byukuri n'ubundi uri mwiza ariko none ubiza ko makeup byarushaho pe kuko ufite face yabera makeup Messi turamujyana muri fashion ipucu kanjya nayo sasa urakoze cyane reka ngo reka ariko ndarimenye mu gikariscope ndamubwira uwo uriwe nahise nkumenye wamenye akabazo rega kanjye sindagaheza okay ibonye ibute kuko dufite abantu benshi kugyango nabo tubamayire okay icya kabiri ndamukeneye hari n'undi mushuti wanjye umukeneye uri muri Canada nari nashatse ukuntu nabona nimero yawe so nimba bishoboka bitakugora uze kuziha umuhuru hushya ari sudazim ari sudiniliza niniliza mwe uravuga none nagiye kukuvuga ari muri North Carolina ntabwo ari inyamagabe bamwitariza ntukajubeshe Nakibazo Liza ayiguhe nakibazo Okay thank you Hanyuma cyatumye utinyuka kuko amakuru uvuga arashimishije kandi abamukuri kwinshi kandi muri iki gihe abantu beshashaka kumenya ukuri bakagutinya kuko ushobora kubakoraho ese wowe ni iki cyagutumye ukuri kose ukuvuga utarebye ngo ndatinya iki cyangwa biragenda bite niki cyatumye mbese utinyuka kurusha abandi Thank you hari ibintu bibiri tugomba kumenya uko imyaka ihita ureba kamvuga ngo ureba uko ubutegetsi burimo kubaka ibikorwa ntekereza ko amakuru navugaga 2010 ari sudara byibuka ntabwo ariyo navuga 2023 kubera ko nyine nimi gutera imbere kw'igihugu imyumvire y'abayobozi n'amategeko nabyo birakura 2013 haje itegeko ryo kubona amakuru buracya haza Rwanda Media Commission ituma umunyamakuru ufite icyo yakoze kitari cyo yitaba urwego rw'abanyamakuru kugira ngo bagikosore mu gihe mbere yitabaga CID ni ukuvuga ngo ko iminsi ihita hari ibihinduka kandi iyo ubigerageje ukabona ntacyo bitwaye ukabona n'igihugu kigukeneye nk'umunyamakuru ukwiye kuba ufite icyo ubwira abaturage cyangwa umurongo wawe ukoresha hatambukaho ubutumwa butandukanye bwawe ufasha abaturage kuva mu bukene n'ibindi biba bisobanura ko umusanzu wawe utanga igihugu kiwemera kubera iki se ntawukora icya kabiri mvuga ibitagenze neza nkaterwa imbaraga n'uko n'ubundi hari uwakoze ibitagenda neza iyo agize ibyago kamyita ibyago perezida amenya icyo kintu iyo mbonye rero mwirukankana urabona buriya ntabwo imbwa zizi guhiga hahiga abashebuje iyo rero perezida arimo aduhigira ibisambo nanjye mba mvuze induru ntingi icyo kiragucitse nta cyambuza rero kubahiga kubera ko nawe yemera kubera ko nawe abyemera abaye atabyemera naba wenda nk'ubu ngubu ndimo kuvuga indirimbo yasohotse nayo irakeneye kugira ngo ibisambo bifatwe reka Liza turakomeza Woi indirimbo yo hariyo ngiye kuririmbana na diplomate mu minsi mikeya urumva aravuga ngo uko banyigira amakaramu niko bayanyereza hariya ngomba kujyamo warabanza uko uko hariya biririmba gute uko karamu inyerera ngo niba ari karamu inyerera imitungo inyerezwa Vala iriya ndirimbo yo ngomba kuyijyamo hagiye basubiyemo indirimbo babyita ngo icyari subi urwo nabone yino remix wowe na diplomate murakora remix kuko narakabonye karanshimisha cyane ngira ngo nashyize na commentaire kuri post ya diplomate ndamubwira nti mwaduha indirimbo kabisa ndirimbo yeti pucuri nyamagabe Liza muri North Carolina thank you so much namwe babaye arakoze cyane Liza ubwo twakomeje n'abandi mo ndagerageza kubafata ntibikunde hanyuma Patrick Paz ati ari nemera ibiganiro byawe ariko ngewe nashakaga kubwira madamu Munyakuri Scovia ko arenze kabisa hanyuma uwitwa Meme Clement hero naze kutubwira ishusho afite ku bijyanye n'ifungurwa rya Rusesa Bagina ngo ufite iyi ishusho ku bijyanye n'ifungurwa rya Rusesa Bagina Yes ishusho ya mbere mu munyamakuru unyihanganire Scofi ngiye kuguha condition kugira ngo dusubize ibibazo byinshi dutange ibisubizo byinshi no kugira tugerageza kuba short kugira ngo byihute duhe n'amahirwe abantu benshi kuko dusigaranye iminota 34 gusa Nge nk'umunyamakuru Rusesa Bagina guhera mbere yuko afatwa hari inkuru zivuga we zivuga na ya rugero natanze rw'abicaga abantu muri Nyaruguru
Icya mbere cyarimo gikomeye ishusho ya Rusesabagina kuba Leta y’u Rwanda yarafashe Rusesabagina nk’umubiri gituye muri Amerika tukisanga ari i Kigali Amerika itabifashije mu Rwanda nk’imutanze byari igisobanuye nk’umunyamakuru kw’imbaraga ziperereza n’ububasha bw’igihugu nk’u Rwanda icyo niyo shusho ya mbere iya kabiri kumurekura nanone biraza mu buryo bubiri n'imbaraga za politiki u Rwanda na Amerika kuba hari ibyo bashobora kuganira kandi bigatwara iminsi abantu babonye procedure abantu bari bazi ko ashobora kuvuga ngo murare mu muzanye turafunga ibi bakamutanga ariko u Rwanda rugakora procedure yo gutanga igihano kugeza ku munsi wa nyuma katiwe urubanza ibyo bita ngo rubaye itegeko agafungwa imanza barezemo muri Amerika bakazitsindwa u Rwanda rukamurekura mu gihe nta rundi rubanza rukiburana nabyo ni ibisobanuro ko u Rwanda nk'igihugu rumaze gukura muri diplomasi kuko ntabwo bakwiye kwihambira kuri Rusesabagina kugira ngo igihugu kibane nabi n'ikindi mu gihe kubana neza bifite inyungu kurusha gutanga Rusesabagina icya kabiri murebe imbaraga u Rwanda zakoresheje Rusesabagina nk'umuntu wavuzwe n'isi yose n'ibinyamakuru kuva yava i Kigali nta kiganiro turabona arimo nta televiziyo mpuzamahanga twabonye yamutumiye basobanura ibintu nabyo bishobora kuba biri muri kondisiyo y'u Rwanda rwashyizeho hagati ya Amerika bati ava hari kwa ceceka nabyo umuntu yabyibazaho mbifata rero nko nk'imbaraga z'igihugu kwiperereza icya kabiri n'imbaraga z'u Rwanda kuri diplomasi hanyuma imbaraga za Amerika zo ntabwo zo zishidikanywaho kuko urumva niba Amerika ibasha kuganira n'u Rwanda ndavuga ku mbaraga z'u Rwanda kuko Amerika ibaye idafite imbaraga nayo ntabwo yaza kubiganira gutyo nayo yakwitwaza undi kandi imbaraga za Amerika uzibuke ko zanasabye ko bica mu nshuti y'u Rwanda magara Qatar kugira ngo none izi mubwire iti noneho dufashe kandi umuntu wese ushaka kugutsinda ashobora guta mu nshuti yawe hello hello ndabasuje bite witwa nde uragana he ni sawa nge ndi Montreal Canada witwa nde nge nitwa Patrick Patrick dufite iminota mike y'umuntu kurasa ku ntego reka turase kuri iyo ntego ya Rusesabagina right okay ara mugabo yarakosheje vraiment urumva kandi yaranahanwe kabisa ahubwo kumubabarira nibaza yuko ari ibintu nyine buriya imbabazi za perezida urumva ni ikintu kiba gikomeza wenda nicyo naheraho ahubwo ujya kureba ikosa yakoze nibaza ko yari hantu kubera nyine ikosa yari yakoze rikomeye ryo kugambanira igihugu cyangwa se kuzana ibintu byo kwica abaturage iriya sinzi ukuntu babyita ziriya bari abantu ba you know baba bari abantu inyeshyamba ya cucu ariko nyine urumva bamuhaye imbabazi sibyo icyo nicyo nagenderaho nge navuga yego kandi imbabazi urakoze hanyuma hari ikindi kibazo ufite kuri Scovia twirukanka Patrick hari ikibazo cy'amatsiko icyo ari cyo ushaka kubaza Scovia wazi ikintu kimwe kabisa nyaruka kabisa nge ni ubuse uriya nashaka kubaza buriya biriya bitekerezo bikura he kweri umva ugira ibitekerezo byiza cyane kabisa kandi biri very interesting ku muntu buriya utekereza nanjye ndatekereza papa wanjye yangize iteko nshinga ryo mu Rwanda urumva nanjye njya nivuga ati Scovia yarakwiye harimo abantu baryanditse papa wawe politike papa harimo baryanditse harimo baryanditse kabisa wowe si yo wirebye ubona uri imfura nka so Yes, nje mungu wenyine yabyaye ntakunda nari imfura. Ndimo ndibaza niba uri imfura nka so ku buryo abantu bakwizeraho kuzavugura nk'irya 2040. Oya oya nje yabyaye njewe nje nyine ndi umuhungu. Ubwo urumva nanjye hari byansigiye nka 90 yaraminsigiye kabisa. Kuraje merci. Scovia turagukunda cyane aya mbasuze. Urumva mbwira ati muri abantu b'abagabo buriya nari ngize amahirwe mbona live ndavuga njyewe ndi umugore Mr Gendu umugore oya ariko ni nilangaje ni expression Scovia ni wowe wanyigisha ikinyarwanda kugira abantu b'abagabo ni expression nabo ahubwo ni umugore ndagira ngo mumenyeshe ko ihe nita byari nka umugore aba ari umugabo
Mugaba umugore akabuye ibintu n'ibyumvikanye rata wowe utekereza Messi ko tuzamugara mu bitekerezo by'umugore hari igihe bavuga ko ari ikintu cy'abagabo nanone Patrick tuzamugara tu debating ku bintu byinshi Scovia ntahanga nanjye nago byemeye Sawa najya bumba suze rero Urakoze cyane Patrick Imani kunyinde kandi papa wawe nubwo utamutubwiye ariko uzamudushimira turabikunda cyane Papa wandi batari ibanga wamutubwira tukamushima bose babyumva Urumva yitwa Twagirumukize umukize Emmanuel papa Okay turamushimiye cyane mu ruhare yagize ukabona ukawenda wamumenye Oya tugomba no kumuha icyubahiro ubwo yanditse ari mu bagize uruhare mu itegeko tugenderaho ahantu ari kandi uzamutubwire ko tumushima urakoze cyane Patrick yes Patrick arakoze cyane hanyuma dukomeje uwitwa Abraham ati abadepite ko bakunda gushyirwa mu majwi ko batavugira abaturage abona biterwa n'iki what's solution dore byarangiye rero ubaye umuvugizi wa rubanda ibintu byose bireba igihugu ugiye kuzajya ubisubiza ngo abadepite ngo bashyirwa mu majwi ko batavugira rubanda icyambere gihari ntabwo navuga ko abadepite batavugira rubanda ahubwo bashobora kuba batavuga ku kigero dushaka ko bavuga ariko kuko babaye batavuga byaba ari ikibazo ku rwego rurenze urwo mubona icya kabiri nka za komisiyo zitegura amategeko ya yandi dushima na ya yandi tunenga na ya yandi bavugurura bari abantu bayakora umunsi ku wundi bayavugurura buri munsi barayarema ntabwo twavuga ngo ntibafite icyo bakora bafite icyo bavuga ngira ngo bagirana desante bagasura abaturage kandi hari ibibazo bikemuka wenda twasigara kutivuga ngo dukeneye umuvuduko urenze uwo bafite icya kabiri amategeko ashyiraho abadepite n'ububasha baha mu byo bakora akwiye kubongerera ububasha bwo gufata ibyemezo kurusha ko baba abantu bo gukora raporo bakayitanga ngira ngo Reka twacyumve umushyitsi ndakuza ariko ibwira Scovia naho uherereye ndi umunyarwanda ariko mba muri Congo i Goma ajya akunda kuza cyane ajya mu kazi jambo dada jambo karibuni tena siku tarudi huko na nashatse ukuvugisha wanjye naha ewanura umugore kabisa nifuza kuza nkawe myaka ibiri iri imbere cyangwa kuraje nukuri nkwigiraho ibintu byinshi byinshi bishoboka hariho benshi njya ndeba komenti bakubwira nabi bakutuka ariko uri role model wanjye mu kwambara ndumva ashaka no kuba umunyamakuru kubera wowe narafunguye YouTube cyane kubera morala gukurikirana kubera umunyigisha byinshi pe kuraje rero dore ngo uhuje na n'umuntu ukunda cyane hanyuma hari ikintu cy'amatsiko ujya wifuza kumubaza yari connection yanjye imeze nabi ariko iragaragara hari ikibazo cy'amatsiko ujya wifuza kumubaza Scovia yagisubije icyo nashaka kumubaza yagisubije nashaka kumubaza ibijyanye n'uburyo adatinya o just urabona nk'uwo mu Rwanda baravuga ngo just ntabwo ubona ikintu cyose kiri mu buyobozi ngo ukivuga ariko we she's open avuga iki ibibaye byose yabaye badepite akababwira ko akavuga ko nyine bitari nyine ibi mbese ibyo babongamiye ku baturage ukabona mbese avugira abaturage cyane bishoboka ukabona nyine arivanga justi na politike cyane ukabona mbese ni umugore udafite ikintu cyose kibi abonye gifite mbese imbogamizi ku bandi baturage ukabona nyine we afite avuganira abantu benshi mbese niko navuga reka tugushimire kugira ngo dukomeze sibyo nta kabisa nari bikuvugana nawe murakoze kanjye no kumufollowinga actually yanafunguye account y'abantu badukurikiye ubundi ari su dejo yaramwe ngo nze kuri Instagram ubundi ko mutamfollowing account ya Scovia yagiyeho uyu ejo cyangwa yaje kugira ngo ashobore kuza mu kiganiro nanjye yagiyeho kabisa
bisa mumukurikire namuzanye kuri Instagram ubu ngo mugiye kuzamubona ibibazo n'ibitekerezo yitwa Scovia Mutesi hari ifoto yambaye umwenda w'umutuku kuko nabonye ari abantu bitwa Scovia Mutesi bandi we yambaye ni umwenda w'umutuku sinzi niba ari kazu cyangwa ari ishati cyangwa umupira yitwa Mutesi akarongo munsi Scovi cyase ukandika Mutesi akarongo Scovi niko account ye yitwa ubwo mwaza kumukurikirana hanyuma uwitwa Habu Moses mumbarize ese kuba leta ya Congo ikomeje gushinja u Rwanda gufasha M23 we kubwe abona nta ngaruka umunyamakuru ukora iperereza ngo ubona ari ingaruka kuri biriya birego bya Congo kuri ku Rwanda iperereza rikureho hanyuma mvuge nk'umunyamakuru nubwo bashoboye kugera hari abantu bigeze nabona bandika ko bigeze no kujya gukora ibiganiro kuri Mvento ingaruka ntabwo zabura nubwo wenda ibihugu byombi bitagira ingaruka zingana Kongo icumbikiye inyeshyamba zirimo abasize bakoze na genocide mu Rwanda nka FDL n'izindi nyeshyamba zirimo zica abaturage b'abakongomani Kongo ifite ibyago byinshi kuruta u Rwanda ariko ntiwambwira ko umuturanyi wawe mu gihe mubanye nabi wambwira ngo nta ngaruka zihari hari ingaruka z'ubuhahirane hari ingaruka z'umutekano kuko igihugu gishyira imbaraga mu kurinda imbibi z'igihugu cy'u Rwanda aho zihana imbibi na Kongo kubera ko nyine batabanye neza baregana abasenateri bari mu nteko barasaba bati leta yacu nimutere u Rwanda izo mvugo zose iyo zirimo kuvugwa byanga bikunda u Rwanda ruba rufite ingaruka kubera ko rukoresha imbaraga navuga ngo zitari zikenewe mu gihe Kongo y'ibidafite ibyo bibazo byo kurinda imipaka no kugira ngo abaturage bagire umutekano ariko no mu bijyanye n'ubucuruzi mu kwambukiranya imipaka abaturage cyaga igihugu abaturage muri rusange byanga bikunda haba hari igihombo kuko abantu batabanye neza icya kabiri muri diplomasi aho biba biminameze nabi kurusha uko tubibona buriya tubona bike ariko abayobozi bari hejuru barimo kuvugana na leta bafite ibyo bahuriramo bafite inama zitandukanye baba babona ububi bwabyo ku rwego ruri hejuru ariko icyo ubuyobozi butumariye ni ukuturinda ko tubona iyo pressure cyangwa iyo ntambara irota mu buryo bwa diplomasi kugira ngo abaturage imitima yacu idakuka twigumire mu mirimo babandi batorewe rero kurwana izo ntambara aribo banyapolitiki n'ingabo zirinze imipaka bakaba aribo bahangana n'iyo ntambara n'icyo ubuyobozi ubundi buba bumaze muri ikibazo uburasirazuba bwa Congo bufite nuko ibyago byose byadutse muri kariya gace biza nta handi binyuze bikagera ku muturage mu gihe ahandi amabwi amahame akwiye ko niba hari ibibazo byaje ku gihugu bihangana n'abarinda igihugu n'abayobozi bikagera ku muturage mu gihe abayobozi bamaze gutsindwa icyo gihe rero abaturage tuba tworohewe ariko muri ubu burasirazuba umuzigo uva hejuru wikubita ku muturage ariyo mpamvu apfa ahunga hari biriya bibazo ingaruka zo ntago zabura wakubwira ko hatari ikibazo yaba kubeshye kirahari kandi gikomeye ya kuko ikintu kigaragara ndabona nzajya nkora ikiganiro nawe mu kwezi nkakita ngo baza Scovia kuko ndabona aba ibibazo bikwiye kubazwa leta ndabona ari bagiye kuzajya babibaza ariko ndabona ngiye kugarura ari mukuru arinda nawe twigeze kujyana ikiganiro nawe no kumugarura agasubiza byinshi mu bibazo bireba leta uzazane mukuru arinda pe rwose kuko ndabona abigiye kuzaba hari igikano bitaga ngo nimba ribaza muganga nimba ari kuri ndabona nawe ari baza Scovia kabisa hanyuma Scovia imwe mu nkuru wakoze irimo iratrendingana n'ubu tuvugana muri aka kanya ni inkuru wakoze kuri Kanimba Vensa twagiye kora tubona inkuru zica ahantu hose bavuga Kanimba Vensa akeneye ubufasha kuvurwa n'iki mbega abantu bafusharinga amago found n'ibindi ejo ndibaza nimba ejo cyangwa ejo bundi tubona inkuru ivuye iwawe ivuga ifitemo amakuru atandukanye n'ibyo abantu batekerezaga irankuri ihagaze gute ko nabonye yarakoze cyane ku maranga mutima y'abantu benshi bavuga ati ntiwagakwiye kuyikora bavuga ati ni ugushinyagura bavuga ngo kugira gute irankuru bimeze gute byaje gute wayakire gute na zino reaction z'aba bantu nkuko natangiye mbikubwira kuri rwa rugero no guhaye rw'impyisi nizo mpundu zacu izi hano baravuga kuri Kanimba kuri ku rubanza rwa Kidi na Bamisi nabwo hari ikindi gice cyatakaga arura rutubwiraho gatoya dusoza tugafite isoso kiganira ariko ikintu gihari gyewe ndi umunyamakuru kurenza ko niyo mpamvu ntanga urugero njya ku rwibutso rushinguyemo abantu ibihumbi n'ibihumbi by'abazi genocide yakorewe abatutsi abantu bose barira abantu bose bafite umubabaro isura yanjye nkayikaruma kandi wenda nshobora kuri urwo rwibutso mpagazeho rurimo inshuti umuvandimwe
ariko nkavuga inkuru ivuga icyabaye nkasobanura ku maso yanjye hadatemba amarira bidakura ko mu mutima wanjye ashobora kuhatemba amarira anaruta yuriye ufite ijwi riranguru ariko kuko nyine situation ndimo ntinyemerera ko ngaragara gutyo ndasabwa guhagara nk'umunyembaraga kuko abantu bakeneye kumva ngira icyo mvuga niba abantu barakurikiye ikiganiro cyanjye natangiye mvuga ngo icyambere abantu bagomba kumenya Dr. Kanimba ararwaye cyo cyo ntago gishidikanywa ariko ahangana n'akamucaka umfashe gatoya hari aba niba bakanimba ni babiri bo docteur nacyo ndashaka kugisobanuraho hari Dr. Kanimba hari Dr. Kanimba ufite ivuriro twese tuzi uzamuka hano peage n'ubu hari abantu barimo gufasha bazi ko ari we ariko ibyo byo ntacyo bitwaye ntabwo ari we n'undi Dr. Kanimba nawe ariko ni doctor icya mbere ni uko doctor we ararwaye icya kabiri indwara arwaye usibye kumufasha koroherwa kumuha imiti kumwitaho nyine nk'umurwayi ntabwo izakira nubwo wasabye ubufasha yavugaga ngo bamuvure agaruka afasha abantu ntabwo zagaruka icyo cyo cyumvikana kandi kuba mbivuga nk'umunyamakuru ntabwo bivuga ko aricyo nishimiye kuko n'ababivuga ntacyo mpuriyeho n'undi wese ku buryo naba mbabajwe n'uko akira nk'aho nshaka gusimbura icyo yakoraga ariko arwaye indwara twese tuzi ko dufite indwara zidakira kandi zikura abantu mu byo badukoreraga by'akamaro tukabatunga uko bameze kuko nyine ni ko umubiri umera icyo ni icya kabiri icya gatatu abantu kuba baragize amarangamutima icyo nakundiye iriya nkuru yongeye gusobanura ko nibura abanyarwanda imitima yacu igikora kuko gutabara ni byiza ariko ntabwo gutabara nanone narabiho mbivuga n'ubu ndacyabisubiramo dukwiye gufasha ukwiye gufashwa kugira ngo ejo tutazisanga tuje kumenya amakuru ko hari umuntu twafashije ntibigire icyo bimumarira rimwe na rimwe ahubwo ugasanga uwasabaga ubufasha nawe yari abizi neza ko ubwo bufasha ntacyo buzahindura ku kuntu ameze bushobora kuba ari we bugiye no gufasha noneho bigatuma ejo nihaza Scovia noneho koko nkeneye ubufasha ntarabonye na mituweli abantu bavuga ngo yaba ameze nka wa wundi ndacyabivuga ngo abarimo kwegeranya amafaranga amufasha mube shuwa araza kumufasha iki araza kumuvuza iki ese koko abantu murimo gufasha mwese nta muntu n'umwe muzi muri minisante nta mudokiteri w'umuhanga muziranye ku buryo uriya muntu usaba ubufasha yabaha kopi z'impapuro za muganga akabasomera akababwira igikenewe n'ikizakorwa koko wakwibaza ziriya ndwara arwaye irwaye abantu benshi bakomeye bafite amafaranga bafite n'imbaraga z'ubutegetsi ariko ntacyo bayikoraho nyine baricaye bari mu rugo barabamasa bakabaha imiti igabanya ububabare bakabitaho bisanzwe ntekereza ko n'undi yasaba kuvuga ati icya kabiri avuga ngo abone inzu ngira ngo mwumvishe umuvandimwe mu kiganiro cya kabiri nakoze inzu arayifite yayimukuyemo ajya gukodesha amukodesheje inzu iri hafi yiwe ibyo nta n'icyo bitwaye nta nubwo mvuga ngo uriya mudamu ntiyagize neza ahubwo icyo twibaza uyu munsi muzi impamvu minisante bwo itaravuga kwa muganga uzi ko ujyayo ugiye kubyara katuvuga iki cyangwa se ugiye kwivuza iyo bakubwiye ngo uremera ko tugiye kukubaga ukanga gusinya uwaguherekeje ntasinye muganga kwihorera kugeza upfuye kubera ko niko amategeko avuga cyangwa amahame yabo n'uriya muntu rero ese nibura muzi ko iriya ndwara igiye mu byo yangiza harimo n'imitekerereze y'uyirwaye ku buryo undi muntu wese kumukoresha icyo ashaka bishoboka ibyo nabyo mukabireba ese ubundi urukundo yamukunze rumeze rute mu kiganiro cyatangiye avuga ko nta muvandimwe wamufashije ariko niba mubizi neza munabibaze yagiye mu bubiri yaragaruka bamaze kumuvura kubera ko ntacyari bukire hasigaye gukorerwa ibyo abavandimwe niba avuga ko ntacyo bamufashije ntekereza ko hakwiye kuba ubufasha bwo kumufasha kubaho neza miliyoni ijana na zingahe asaba hari ikindi cyitwa ngo niba ngo ari fandi mi sinibuka ntunze aterime bakoresha urayibuka sudi abahari batubwira uko nyine uyu munsi nareba ayo mafaranga amaze kuboneka nayamushakiremo imitungo ayizane kuko hari iyo afite sibyo hari iyo afite amufashe noneho ku buryo yoroherwa
agomeza kubona imiti imubuza kwa kundi batitira n'ibindi kugeza ubwo bizagera aho bakamumasa noneho wenda agasigara ntaho aribwa ariko ntacyo abasha gukora sinzi abantu kabo ndemera ko bakwiye kuntuka kuko umuntu urwaye abantu bose niyo umuntu yapfuye ari igisambo tuba tugomba kuvuga ukuntu agiye ari intwari ariko njye nk'umunyamakuru kuba hari ibishobora kuba birimo gukorwa bitari byo gufasha by'umuntu ufasha wese ni ntabwo nigeze mvuga ko abantu bafasha mwakoze ikosa ahubwo uwo mufasha koko murishuwa ko murimo kumufasha ari ukuvuga ko ashobora kuba ariko n'abandi bantu se babifitemo inyungu batari ubwa mbere tubonye umuntu hano yerekana avuga ati mfite umwana urwaye mfite umuntu mumwusanyiriza amafaranga tukayegeranya finale tugasanga wa muntu koko ararwaye ariko uwo yakusanyije ntiyayamugejejeho ni ubwa mbere se niyo mpamvu mvuga ngo Kanimba kuko arwaye kandi abantu bamufasha bakaba ari abantu benshi bakuru kandi banafite amafaranga ni munashakisha amakuru kuri minisante cyangwa RBC munibaze mutuye umuntu azabuzwa n'iki byasaba iki ku buryo biba ari ibintu bizwi n'ibitaro amafaranga muyegeranye igice cya mbere mukishyure kuri ibyo bitaro ku buryo umurwayi azagenda asanga ibitaro byarishyuye ni muze murebe ngo ni iyi miti itangwa n'iyihe farumasi mufate ya bonoma mwishyure ku buryo farumasi zagiza n'imiti akeneye se umunasi wo kumwitaho buri munsi mu rugo hari nubwo yaba ari kumwe n'uriya mubyeyi muvuga mutuwo munansi turamwishyuye ku bitaro byo kwa Nyirinkwaya Nyirinkwaya tumwishyuye imyaka itanu uwo munansi ategetswe kujya ajyayo ku wa mbere no ku wa kane no ku wa gatandatu kugira ngo tufatire umwanzuro iminota itadushirana hari n'ibindi uko bivuga birumvikana ariko nanone ntabwo byakorwa n'abantu badukurikiye cyangwa se n'abandi bose bamufasha ntabwo byakunda mu nkuru wakoze haje kuvamo uburyo bwiza bwo kumufasha buhari cyangwa se ahantu ho guca heza ho kumufasha ntabwo jyewe nk'uko ubizi igenda umunyamakuru ntabwo ari njye watangije icyo kigega jyewe mba natanze inkuru nkatanga n'impungenge zihari nkatanga n'amakuru ahari kugira ngo abantu bahari njye ubundi nanga ko ahantu ndi kandi mfite amakuru umuntu azakoresha ijambo ngo iyo mbimenye ubwo rero wahitamo kumufasha mu buryo bwawe wayaha uwo mumama wayashyira uwo mugabo dr wamushakira ibitaro ukamujyana uburyo buhari n'ubu ariko impungenge nagaragaje n'amakuru bishingiyeho n'ikibazo gihari cyo kirahari kiraho uburyo bwo kubikoramo rero ni amahitamo njyewe kuba navuze ko imvura igwa amazi agatwara abantu ibiza byaje ntabwo nkora muri midimare menema ku buryo ndiburare mbiyana n'umukobwa ndibaza abereye nyirarume nimba mbivuze neza mu kinyarwanda cyiza ntago we yigeze avuga uburyo bo wenda bashaka nk'umuryango abantu bamufashamo ko abantu barifuza kumufasha harimo abantu yagiye afasha yabyaje harimo abantu yagiye avura bifuza kumufasha ntago mwasoje mu kiganiro bo batanzemo ubwo buryo bo baravuze ngo hari groupe basanzwe baho n'umuryango wabo buri kwezi bakusanya amafaranga yo gutanga kugira ngo amufashe kubona imiti ya buri kwezi ko bavuga ati nubwo umuntu yaba yarakoze kera ashobora kuba uyu none aha amafaranga atangiye gushira yaramushize cyangwa imitungo y'imushiraho bafite ubwo buryo bwabo babikora bo mu kiganiro bavuga ko bababajwe no kubona umuvandimwe wabo aza gusaba kandi wenda bitaragera kuri tape bavuga ko bananiwe ni ukuvuga nk'umuryango ntabwo bashaka ko abantu babimenya cyangwa batangira n'ubu ariko nawe nubishyira mu gaciro ubuzima bw'umuntu ni icyubahiro kuko bavuga ngo umuntu ni uw'igitinyiro kandi ararindwa nonaha kugira ngo tekereza risudi nonaha ubonye video yanjye ndimo mvuga ngo mumfashe mu by'ukuri sinshobora no kubona icyo ndya n'abana banjye inshuti n'abavandimwe bavuga bati Scovia yarinze ahaza kuri Instagram gusaba ibyo kurya yasabye twe turanga kubera ko umuntu ari uw'igitinyiro n'icyubahiro ubuzima bwe ni byiza ko buguma mu nzu iyo bwaje hanze rero niyo mpamvu twatangiye kumenya runaka uyu mudamu ni mushiki w'umuntu ukomeye hano mu gihugu wenda kera n'ubu afite undi mugabo nawe gukora mu zindi nzego zari zikomeye wenda ubu akaba yaravuye akajya ahandi we bimeze bite ugasanga dutangiye kwinjira no mu buzima butari ngombwa ubuzima bw'umuntu bukwiye kuba buguma mu nzu ariko rero sinzi niba ntabwo inkuru ya kabiri ndayumva ariko hari n'igihe nanone nk'uko wabivuze hari igihe mutera ibuye mu gihuru hakavamo ibiki
nugukomeza inkuru tano tukamenya koko nibwo umuryango kuko uvuga gutyo nawe waramufashaga cyangwa umufashije kuko inkuru yagiye ku karubanda urumva niba bakubwira bati twebwe dufite SMS ziri proof wenda nge ntazanye kuko ntashoboraga kuzizana ngo zi publishing ziriho amazina y'abantu badashaka kuza muri iyi nkuru wajya ko nukabona n'inkizo mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize bohereza ayo mafaranga kandi ajya kuri iyo konti ya doctor umuryango we wamujyanye hanze barumuna we bakamutwara yewe abantu barimo gufasha n'iby'igiciro kw'abanyarwanda bafite umutima ufasha ariko nubwo hatangiye inzira yo gufasha nibakurikire barebe ko uyu muntu niba azafasha yes dusigaje ibiro tubonane gusa tugasenza ikiganiro scovereka twihute ibibazo ni byinshi kandi ni ibibazo narono utasubiza TikTok uguruka reka tubone cya prince reka nzoreze kuri iki abantu batanyuzwe nuko nakoze iyi nkuru biragoye n'ubusanzwe za nkuru namwe mujya mushima mbafite abandi batishima rero njyewe izi nizo mpundu nkorana ntihagire n'uku ku mutima kuko hari abantu batakunze iyi nkuru izi mpundu ndazihorana iyo atari izo hanyuma indi wavuzweho cyane cyangwa se wadutariye cyane kugeza n'uyu munsi itararangira usozereze nana hari n'agaposti nabonye wahise utangiza no kuri Instagram uvuga abantu bagusaba ngo kuba perezida wa Ferwafa reka ari izo nkuru ebyiri dusorezaho iya ugiye kuyobora Ferwafa wiseka ugiye kuyobora hanyuma ku nkuru ya Preskidi iyo bimeze gute bihagaze bite nawe baramusubije mu rukiko urumwe mu bantu bahitaye kuva igitangira bagiye kwitara inkuru kugeza n'uyu munsi bimeze bite bigeze ya inkuru ya Preskidi akunda kuzamo Jory akunda kuzamo amazina aba uriya wamubereye umugore ndetse n'abandi benshi ya Elisa n'abandi iyo bihagaze gute umuntu uyitara byibazeyo kugeza ubu ni inkuru yatangiye first of all nagiye mu rukiko kobera ko numvaga ari nk'inkuru y'imyidagaduro numva habayemo ibintu kuko ngiye ubwanjye kuva mbayeho sindinjira muri sare yabereye mu Miss Rwanda nawe urabizi ukiri Kigali ntiwigeze umbonayo n'ahandi nka ariko inkuru itangira bavuga ko acuruza abakobwa nge nagiye muri ruriya rubanza nshaka kumva uburyo acuruza nk'uko twese tubizi ikijyanye n'icuruzwa ry'abantu ntabwo umuntu umwe ashobora gucuruza abantu hagomba kuba hari ishene kandi irimo abanyembaraga mu butegetsi n'amafaranga kugira ngo habeho gucuruza abantu nicyo cyatumye ninjira mu rukiko kugira ngo menye urwo ruhererekane rw'isoko ariko mpageze gucuruza abantu ngira ngo n'umushinjacyaha arabijugunya asanga bidakunda bituma dukurikira urubanza nk'uko abantu baruzi ntituri burusubiremo dusanga ahubwo ibintu bifite ishusho itandukanye n'iy'abantu bakekaga bituma nkurikira urubanza iyo natangiye urubanza nitaye ingano y'ibirometero nabaha urugero nko ku rubanza rw'umupolisi ni senior officer amaranga ya polisi sinjya mpa kuyavuga n'abasirikare rero ntazagira uwo mano cyangwa muzamura keretse iyo mfite igitabo nyasomaho ariko yayoboraga IPRC Gishari aburanira ikibungo abantu bazi ingoma ni kure ariko buri gihe urwo rubanza iyo rubaye mbi Kigali nkajyayo nkoresheje uburyo bwanjye bwite kugira ngo inkuru natangiye nzayigeze ku musozo cyane iyo ari urukiko kuko urubanza rurangira iyo rubaye itegeko nibwo byitwa ko urubanza rurangira rutakijurirwa rudafite ibyo bikorwa na kidi nuko rwaje turaguma gukurikira urubanza nk'uko twatangiye tubivuga dukurikije ibyavugwaga n'amakuru yari ahari umucamanza wa mbere yemeje rwose ko kidi ari umwere ku byaha byose nk'uko nabivuze ku munsi wa mbere nitaba urubanza nkurikije ibyavugwaga navugaga ngo umucamanza arakuraho ikintu gihamya uyu muntu icyaha koko ari umwere ubushinjacyaha ntibwanyuzwe kandi bufite uburenganzira bwo kutanyurwa agaruka mu rukiko ikintu gishya gisa nk'aho cyaje muri ubu bujurire nuko uru rubanza noneho rw'ubujurire mu rukiko rukuru batangiye bisa nk'aho mbere bavuga ukagira ngo ribu yibwirije yatangiye gukurikirana icyaha kuko itegeko riyemerera gukurikirana icyaha nta wureze ariko ubu mu rukiko rw'ubujurire aho bajuriye umwe muri aba bakobwa waje guhabwa kode utaragaragaye mu baburanyi cyangwa mu buri victim cyangwa mu baregaga cyangwa mu batangabuhamya mu rubanza rwa mbere yaje ariwe noneho ariwe watanze ikirego kandi nubwo ariwe watanze iki kirego ntabwo agaragara nko mu bakorewe icyaha wanakwibaza ngo yari afite inyungu ki yo gutanga ikirego
cy'undi muntu wamukoreye wakorewe icyaha ntatanga amakuru agatanga ikirego kuko gutanga amakuru ku bugenzacyaha biremewe abantu bakwiye kuyatanga ariko agatanga ikirego iyo navuga ngo niyo senario nshya yaje dutegereje kuzareba uko uyu mucamanza utanoroshye iyo bagiye kureba muri statistique yarekuye abantu bakeya mu bamuciye imbere hafi ya bose yarabafunze afite imibare mike y'abantu yarekuye ariko nibyo kuko n'urubanza rw'ubujurire hagera y'ibintu bimaze kuba seriye ariko turashaka kuzareba kumva ukuntu umuntu udafite inyungu mu cya siwe wakorewe icyaha siwe wagikoze ariko niwe watanze ikirego none ukibaza yatanze amakuru yatanze ikirego icyo kintu abantu bakiteko icya kabiri hari imvugo zibazwa zo muri libo abakobwa bagera kuri batatu barimo n'uwo watanze ikirego muranyihangana ndanga kuvuga amazina kuko aba bantu mu mategeko bahawe code mu rwego rwo kubarinda si ngombwa ko tukomeza kubavuga aba bazi mu bagumane burya niyo ubanditse ntugire ngo ubabwira batabazi tugufata nk'umuntu utazi kubaha amategeko bose basubiza ikibazo kimwe babajije ngo musanga iki kibazo cy'ihohoterwa riba muri minsi cyakemuka gite umugenzacyaha yabajije ikibazo kimwe bose basubiza igisubizo kimwe kandi barabajijwe iminsi inyuranye bivuga ngo barasa nk'aho ari ikintu cyari cyubatswe noneho abantu baragenda bagenda bazi icyo bagomba gusubiza kuko ntabwo Scovia ari Sudi n'undi muntu twese twasubiza ibisubizo bisa ku kibazo kimwe twabajijwe mu bihe binyuranye kandi ibazwa iyo ririmo kuba mu bugenzacyaha ntabwo ari conference ngo muhure wumve icyo babajije ngo wumve n'ikintu yasubije uze umwunganira umuntu bamubaza uko kugira ngo baze guhuza amakuru ariko abantu kubazwa mu bihe binyuranye mu masaha anyuranye bagasubiza kimwe nacyo kiri mu biteye impungenge ariko nanjye nyine urumva nk'uko bisanzwe ndacyateye agatebe kuri 28 ndaba nicaye ku ntebe y'imbere mu reka imana irafasha nzakugarura dufite byinshi byo kuganiraho reka dusoze dusigaje umunota umwe w'ikiganiro ubuyobozi bwa Ferwafa buramufata mu masegonda abiri biriya byari ibiganiro byo ku mihanda ni nk'ukuntu watubwira ko ushobora kuzasimbura perezida w'icyo gihugu urimo wenda utari umwe n'igihugu ariko ni ibiganiro ntabwo nayobora kuko ntabwo nzi amahame ayishyiraho ntabwo nzi ibiyigenga mu by'ukuri ngiyeyo naba ndi umunyeshuri ugiye kwiga Ferwafa ntabwo naba ngiye ndi umuyobozi kandi umuyobozi ukwiye kuba nibura amakuru y'ibanze uyafite ugasigara uje gufashwa na timu usibye no kukiyobora usibye ko ari ibyo ku mihanda nyine hano baba bashyushya abantu umutwe usibye na Ferwafa n'akagari sinagashobora buriya hari ikintu abantu mutazi buri muntu aba afite icyo ashoboye igihe nshoboye kuba umunyamakuru ibyo bintu mubyumve neza mubyiteho kandi sinzabisubiramo Scovia iminota iraturangiranye dusigaje amasegonda 20 ngo twuzuze amasaha 2 nk'uko twayiyemeje tugomba kuyubahiriza ahubwo byinshi dufite ubutumwa bwinshi mfite ahangaha bw'abantu bifuza kubaza ibintu byinshi bitandukanye reka tubwubahirize nzakugarure twongere tuganire dukore igice cya kabiri cy'ikiganiro yego murakoze alright hanyuma Scovia mu byo twaganiriye ni byinshi bitandukanye abadukurikiye ni benshi wababwira iki muri aka kanya dusoza ikiganiro cyane kuko hano hashobora kuba haboneka ngira ngo abajeni benshi ni uko abantu bakene mukwiye gushaka amakuru y'ingenzi kandi y'ukuri ku gihugu n'imibereho y'igihugu kurusha ko dusama ibintu biri mu kirere tutazi ngo ubizanye afite izihe nyungu arashaka gukora iki ndabivugira ku bibazo byakomeje abantu babaza ngo kuki udafite ubwoba kandi mu Rwanda nta muntu uvuga ni ukuvuga ngo hari umuntu watanze inkuru ivuga ko mu Rwanda abantu batavuga mwakabaye mukimbaza iki kibazo mwakabaye muvuga ngo ahubwo wa muntu wavuze ko batavuga yaratubeshye ko Scovia yaravuga n'ibindi rero mugerageze mushaka amakuru meza yo kuvuga ngo gutanga igitekerezo cyubaka kidasenya abantu kidashyira abandi mu kaga nta muntu babuza gutanga igitekerezo cyane cyane abajeni nibo mvuga navuga ngo abatari mu Rwanda muzaze murebe kuko ruragendwa kandi ni amahoro kandi n'abanyamakuru batandukanye turacyakora akazi kacu kuba hari abafunzwe bafite ibyo bakurikiranyweho mu mwuga cyangwa ibindi ntabwo bikuraho ko mu Rwanda itangazamakuru dukora icya kabiri kuba hari umunyamakuru wapfuye na general arapfa na muganga arapfa umuntu ashobora gupfa kubw'indwara kubw'impanuka se kubw'izindi mpamvu zitandukanye hari impamvu nyinshi zazana urupfu ariko si ngombwa ko niba habaye urupfu ku munyamakuru bisobanura ngo leta yishe umunyamakuru keretse uvuze ko umunyamakuru ari mu biremwa
nasoza mvuga nyongera ngo mvuga ngo abantu mujye mushaka amakuru hari ibihari ariko hari n'ibyo dukwiye gushaka kugira ngo tubihuze hanyuma ya matabaza yanyu za zahabu zanyu ntizizahere ku mazuru y'ingurube ngo izuba rinanirwe kurasaho namwe mujye ahabona urakoze cyane twe bereka ngushimire kandi nize kutwemereye igice cya kabiri cy'ikiganiro tukakomerezaho tugeze mu ngengo y'imari y'umwaka utaha 2024/2025 2024 mu ngengo y'imari y'umwaka utaha Scovia azabishyiramo nanjye nzabishyiramo ubwo namwe mudukunda mu kiganiro muzabishyiremo tuzongere tumugarure tuganire ndagushimye cyane kandi uwiteka imana akumbere hafi n'abandi bose bibe bityo bye nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Everlife bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite narirwaye prostate n'ibindi byiyumviye ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadokteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyorokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu igwingira gitsina indwara nk'umwijima impyiko diabete igifu amara umutwe asima abifuza kuva ku biyo bya bwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa kandikira muganga kuri 0788 194 167 Everlife icyizere cy'ubuzima